Hello. Nongeye kubasuhuza cyane, nongeye gusuhuza abantu bakomeje gukurikirana ino seri cyangwa se izi video zigamije gukangurira abantu no kwereka abantu byimbitse ubworozi bw'amatungo y'inkwavu. Fata umwanya nshimire cyane mbikuye ku mutima umuntu ohereye kuri episode ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, uba tukaba turi ku ya kabiri. Uyu munsi ni ya kane. Ariko murambona ntago noneho ndi mu kiraro, ntago bushaka kuba sino no kwaje kutubwira ku nkwavu akaba atari mu kiraro. Nashatse gufata uno mwanya mbere na mbere se nkusubiza ibibazo abantu bagaragaje ko bafite cyangwa se bimwe na bimwe bitumvikanye neza cyabibaza, ariko nanakomerezaho n'ubundi video twagezeho yacu. Episode ya mbere yari kuvuga ku bintu nkenerwa bitatu umuntu atabura agomba kubanza gutekereza mbere yuko ajya muri uno mushinga. Kuwa yirebye ndamushimiye cyane, n'utayireba guys please musubireyo murebe kwera ko ni ingenzi cyane. Nimba utararebye episode kuva ku ya mbere kugeza kuri iyi ngiyi ya kane uno munsi n'izindi zizakurikira ngo ugende uzikurikiranye, hari ibintu uzahomba usanga ubaye nk'utarutse ugwa ahantu mu bworozi. Nabonye utarutse akantu kaka n'ibitega ngo ni gatoya niko ejo kagera imbere kakakugonga kakagukomeretsa. Kandi mu bworozi amatungo ni nk'abantu, uhuye n'ikibazo cy'uko hazamo indwara cyangwa se hari icyo wibeye kirakwangiriza pe ugasanga urahombye. Twihuse rero ushaka ngo content ino munsi niyihe? Ni content nkunda cyane kandi nishimira, hamya yuko uyikoze neza. Warakoze ya episode ya kabiri nihuse naho twavugaga ku nyubako. Episode ya gatatu tugerageza gucomparing ibiryo bikoreshwa. Umuntu ashaka kubona subirizaho n'umuntu, hari umuntu watubajije kuri episode ya gatatu arimo baza sengo inkwavu ze ko zananiwe kurya pellet yabigenza gute. Inkwavu ntago ari nk'abantu ushobora kuzanira ikintu gutyo direct ngo ba ruhite rutangira kugikoresha. Inkwavu zisaba kugizigenza gahoro. Either ushobora kuba warazizaniye pellets zikoze nabi, hari karite. Naha ngaha mu kugura gerageza kugenda ndeba karite inkwavu zakunze. Hari abantu byo gukora pellet wanazire ugasanga bakoze ubuntu butomeze nk'uduburunguru dutoya cyane kandi wenda zinakomeye cyane, ugasanga zirakomeye cyane rwose n'urutaye. Rero ugiye kureba pellet uranze ukareka bose aba bantu ngurira bakora izi pellet ese ni nziza inkwavu zazikunda. Wowe bibaye rifite karite rero ku izo pellets zawe, uragenda none ukavuga uti se inkwavu zanye ni gute nze introduce na pellet. Wizana pellet cyane ibindi biryo byose wizana izo pellet nguvuge ngo wasanzwe kugabura ibyatsi kimari n'ibiki, uhita stopa kimari uhita ushyira mu pellet. Urukwavu ni nk'umuntu ikintu utamenyereye ntago bora kimenyereye, ntago rero ushobora kwita ukijumpingiramo ako kanya ngo uhita usanga ubashije kukirya. Niyo mvuga rero nkavuga ngo nimba ugiye guhindura indyo yare yose, zishobora no kuba inkwavu zawe zaryaga pellet gusa ariko ushaka kuzigaburira ibyatsi, banza ufate ibyatsi tuvuge ngiye gwera ku rugero wadusabye cyangwa watubajije. Banza ufate bya byatsi bisanzwe zikunda cyane ibyo zikunda kurusha ibyinshi, kwa ko akenshi usanga hari ibyo zikunda kurusha ibindi. Banza ubifate, numara kubifata ubijyane ubishyire mu kiraro cyazo, ufate pellet nkeya cyane ukoremo nka gutya, ugende nazo uzishyire mu kantu. Niba na ngombwa fata bya byose yose nk'ucamo utuntu duto ubishyiranemo na za pellet muri ako kantu. Tuvuga ufate nk'akantu kameze nk'agasorori, ucagagure bya byatsi byawe buhoro buhoro mu dutoya nyine, ubivangemo za pellet nkeya, uruzanire uruhe n'ibyatsi ku ruhande. Ruzaza rurimo rurya bya bindi rumenyereye, rubashe no kuguta kuri za pellet. Ni vice versa, nukuvuga ngo n'uwo waba warusanga buri pellet gusa ushaka kwintroduce ibyatsi, banza uzane twatsi dukeya udushyire ku ruhande dukeya, nturuforcing. Kwako n'uruforcing twe turuhindura cyane, akenshi ruhura n'ingaruka z'uko rurwara diarrhea, urukwavu rwarwara diarrhea cyane bikarukomerana.
nugerageza iyo kugenda ugabura duke tuvanze ejo ukagabura no tugize gutyo nzi ko azasha nk'icyumweru rwabimenyereye pe. Ubundi amategeko bifata iminsi 3 kwintroduiza ikintu cyose gishyashya. Kabone no wavuga ngo inkwavu zaryaga pellet, urashaka wenda guhindura uruganda wakoranaga narwo, tugenda wakoranaga n'uruganda A, urashaka gutangira gukorana n'uruganda B. Uwo byari bimeze gutyo nabyo uragenda ufata iminsi 3 introduce, ukabanza ugafata tuvuga urugero nimba warusanzwe ugabura kaga kapu urabetsa. Abatarabirebye muri episode ya 2 yarabisobanura, ya 3 yarabisobanuraga neza igabura. Nimba warusanzwe uzi kaga kapu, none ugafata ka pellet ugiye guhindura uruganda, ufate nka 3 bya 4 byako ubishyiremo ibiryo byari bisanzwe, ushyiremo 1/4 cy'ibiryo bishyashya, ugenda ukomeza. Ejo ushyiremo 1/2 ejo ushyiremo 3 bya 4 by'ibiryo bishyashya na 1/4 cy'ibiryo bishaje uri muhindura. Ku munsi wa 4 abariho none utangira kugabura bya biryo bindi bishyashya. Ni itegeko ya urumva ko rero byibuze guhindura kose ihe iminsi 3 yo kugira ngo uhindure igaburo ryawe ry'ibiryo uve kuri A ujye kuri B. Kimwe rero nigisubiza nihuse wari watubajije, gerageza iyo system. D'abord checking pellets zawe zarizo nimba zifite karite nziza, nabwo utaraguze no ku bantu bafunzemo ibintu utarazi, banze usome ku karite kakubwiye byavanzemo unaverify. Buryo umuntu ashaka kuvuga ngo nashyizemo ibyatsi ahantu, wareba ugasanga ikintu yaguhaye n'ikinasa n'ibyatsi. Pellet nazo uzifashe gutyo ukazivungura agafukazo, nimba bakubwira icyatsi runaka ukihumurije ushobora no kwibuza pellet twacyumvamo. Rero verify karite, numara kubona karite ari sawa, verify uburyo wintroduce cyangwa se uburyo wahaye inkwavu zawe iyo pellet zananiwe. Nubona ari sawa ushobora gukoresha technique. Hari akantu navuze nshobora kuba mwarumvishe, kuba tarakumvishe, hari ukuntu ugerageza kuzitangiza kuziha amazi. Urukwavu rurya pellet egal urukwavu rugira inyota rugomba kunywa amazi. Hari abantu batabizi gutyo, baba bagabura ibyatsi gusa, wazana ibyatsi gusa, ibyatsi birye bibamo quantité nyinshi y'amazi par rapport ya pellet. Pellet wibuke ko ari ibintu ni ibyatsi byasewe bibifu barabikashina bikompactinga gutya. Urumva rero ni nkuwa guhifu, munavuga ngo rigatifu y'ubugari. Warigate biko bingahe udafite akana ko kumanuza, yahita gufata mu nkanga. Bibaho cyane uwo nta mazi. Naresoane vuga kuri episode ya 3 atarirebye mwirebe neza. Urukwavu rurya pellet rugomba kugira amazi, kwa ko uzanayibona ruraza ruryeho nk'amasegonda ngahe bitero rugenda rusome ku mazi. Ibyiza urabyegeranya cyangwa ukabishyira hafi ku buryo rubasha kubikora amemta, rukarya rugasoma amazi rukagaruka rukarya. Nimba nabwo ushobora kubindi byose byaciyemo neza, introduce neza, ariko zikabinerwa kwera kizifite icyaka, pellet iragenda ifata mu nkanka rwose rumire byanga, uzasanga urukwavu rwasinye rimo ruca nk'ubwigira gutya ku mazuru rwitsamura ruca nk'ukorana nk'uko nawe waba ifu yagufashe mu mihogo uri mu Rwanda nayo kuyivanayo. Rero ako kantu ko kaverifiye, nimba utajya guziha amazi tangira uzaha amazi. Subirizamo. Hari n'umundi muntu muri comment wanditsemo avuga ngo yamvuze izinangije avuga ngo ese ngo inkwavu zinywa amazi cyane ahubwo nakabwiye umuntu wese ko yakabaye agenera inkwavu ze amasaha 20-28 amazi, byibuze yaba amasaha makeya, ugakura ku buryo amasaha yose y'umunsi haba harimo amazi zinywa. Kubera ko amazi ni ingenzi cyane, anatuma nimba ubonye izo pellet cyangwa ibiryo bindi byazinaniye, nababwiye akabanga ko ushobora kunagamo agapfundikizo teaspoon, agapfundikizo ka byeri cyangwa se akayiko gato k'umwana, ukanagamo ka apple cider vinegar mu mazi, uwijika yanywanamo mu nda naho birarekura. Ariko ibyo ntubikora ku rukwavu rwose ukekeranyije. Oya, ni rwa rukwavu waruzi yuko rwari usanzwe rurya neza, urushyiramo agakapu ka pellet cyangwa se ugashyiramo nk'ikiganza gutya cy'ubwatsi, waza ugasanga cyaburi cyawumaze. Warangiza hasha nk'icyumweru waza watangira kureba ugasanga ntago rwariye, ntago rwagize gute, rufite ukuntu rwacitse intege.
ukabona ni ikibazo cyo kurya, unagamo ka apple cider vinegar gakora umuti. Muzabigerageze muzanshimira, muzasanga bikora pe. Gusa ntuzazana urukwavu waguze uwo munsi utari wamenya ibyarwo nimba rurya cyangwa rutarya ngo uhite uvuga ngo ngo reka nze ndihe apple cider vinegar ngo nuko ngenda bivuze oya. Ibyo ni nka first aid cyangwa se ubuvuzi bw'ibanze ushobora gukora urukwavu umenyereye imirire yarwo, uzi neza ko rwagize icyo kibazo. Okay, twihuse rero ndakeka umukunzi wacu musubije kuri icyo kibazo yavuga ko pellets zananiye urukwavu rwe. Ubwo ndakeka ko byibuze hari icyo yungukiyemo cyangwa se hari icyo wumvishe. Nugira n'ikindi kibazo please uzakomantingeho nzakabisubiza. Nuwo kandi nawe wazaga ko urukwavu runywa amazi, ndakeka nawe musubije. Uyu munsi nshaka rwose abantu gerageza nkagenda ndeba abantu bagiye batubaza nkabagenda mbasubiza mukumva. Nkunda ko umuntu yatangira ikintu afite information. Nanjye nimba ari ikintu nitwararikaho, uwo ngiye gutangira ikintu nshaka amakuru yimbitse. Nanjye rero ko mbona bimfasha, nanjye ndashaka ko bizagufasha ushaka gukora umushinga ukaba successful uko nanjye mbigerageza. N'ubu kandi ndakiga n'ubundi akantu kose mbonye ndwana nako kugira ngo hagereho. Okay, ngiye kwa mpozinze ku bibazo gato, ndakomeza kugenda bivugaho kugira ngo tugere kuri topic y'uno munsi. Twihute kuri episode ya 4. Episode ya 4 turagaruka ku kintu navuze muri episode ya mbere. Hari ibintu bitatu nababwiye ko umuntu agomba kubanza gushaka inyubako. Nabara gushaka inyubako yazashyira amatungo ye, ugashaka ibyo kurya uzazigaburira. Ariho navuzemo pellet, uvuga ko vuga ibyatsi bisanzwe, mvuga amazi. Utarazirebye ugoze episode asubiremo agenda nareba. Ikintu cya gatatu kindi nababwiye umuntu nkenerwa nicyo giye kuvuga muri episode, ni gute umenya ubwoko bwiza ushaka kugura, gute uhitamo icyororo cy'inkwavu nziza ushaka kugira ngo uvuge ngo izi ngizi nizo ngiye kugura cyangwa nizo umuntu agiye kumanakire nigenda nkashyiramo imbaraga zanjye zose. Amafaranga yo burya ntago ari ikibazo kw'amafaranga naza, ariko uzikirutamo umwanya ugatamo imbaraga warangiza bikarangira cyanze kubera ko atari uko we winaniwe, ahubwo ko ibyo wagihaye n'ubundi ntacyo, ni nko kumena amazi kwibuye ntacyo byamaze. Rero nicyo mvuga ngo ukuntu umuntu yashaka icyororo, uko hitamo icyororo cyiza. Nihuse kuri no topic ni ndende, ndagerageza nshobora kuhitamo ibice bibiri, ngo ni bibiri oba bitatu, byose bigende byunganirana, ariko izi episode 3 muzazirebe. Niyo mpamvu ngabonye nicaye nanze kugira ngo ngiye mu kiraro bimvangire. Nashaka kwicara nkabibaganiriza, mumfashe mushaka kabiki bitwinjire mu mubiri imbere. Aha, ni gute umuntu yashaka icyororo? Ngewe ndahagurutse uyu munsi niyemeje gutangira umushinga. Ese ndagenda mfate urukwavu rwose mbonye, ndakurikiza iki kugira ngo mbone icyororo cyanyacyo? Hari ikintu nkiba muri Afurika cyangwa ubworozi nakoraga muri Afurika ntigize nkora, simbabeshye ko nagikoze, ariko nakigiye ku bazungu ngeze hano. Buriya ahangaha abazungu bagira ikintu bita pedigree, cyangwa se ni amasano, ni agenda, cyangwa se naho wandika urukwavu amasano yarwo. Ubu ni nk'abantu bo muri Amerika nujya kugura inkwavu, nuzaza kujya mu icyororo ngewe uzaze direct tubaza umuntu ngo nyereka pedigree ya rurantuza rukwavu rwa, cyangwa nyereka aho wandika rwavutse ryari, rwatangiye ryari, byagenze gute. Icyo kintu nubwo ndi bugaruke muri episode igiye gukurikira ngi nkavuga noneho ku bwoko noroye, nkanabijyanisha n'ubwoko bwiza bwo korora bw'inyama, bw'inkwavu zitanga umusaruro w'inyama. Ariko nshatse guhera aha kugira ngo mwumve impamvu
bitari ingenzi cyane. Hari bahita bibaza ngo oya ahubwo se utubwira direge tukahita tubwira ngo ubwoko bwiza ari ubu tukagenda tubushaka, kuko umuntu yakubwira ngo wenda ku nka uvuye nk'injerisi ni nziza cyangwa se inka yindi izina akubwira ubwoko bwayo ngo ni nziza ugenda uyishaka bite birangira. Ahangaha ku nkwavu biratandukanye kubera ko hari urukwavu rushobora kuba ruva mu bwoko bwiza cyangwa se mu cyiciro cyiza cyita muri rabbit breed cyangwa se ubwoko bw'urukwavu cyangwa se ko bugira amoko atandukanye kuko bavuga ndatanga nk'urugero bwe ku nka ko nayo nkubwiye ko habaho injerisi, firizone, ibiki n'ibiki n'inkwavu zimeze gutyo zigira ibyo byiciro, hakabamo noneho n'amoko yazo cyangwa se rabbit breed zagenewe kororwa mu ngo n'abantu zitaribwa nyine, noneho hakabamo n'iziribwa. Impamvu ntabigira iby'ingenzi cyane ni ukuvuga ngo urukwavu rushobora kuba ruva nk'urugero, ndabaha urugero ngiye gukoresha New Zealand rabbit ni ubwoko bwitwa New Zealand bwagenewe inyama, buri no mu bwoko bwiza cyane nanabufitemo hano iwanjye, buri mu bwoko bubiri buza ku isonga bw'inyama. Ariko sinshaka ko tubyibaza ibyo ngibyo aka kanya. Impamvu ni nshobora kuguha urukwavu njyewe kumbwira ngo ni New Zealand ukagenda wishimye rwose nkanaguca n'amafaranga menshi. Aha muri Amerika kugira ngo mwumve ukuntu bikaze, ikigabo n'ikigore cyujuje ibisabwa byose aho uzagisanga hose bagita pair ya New Zealand pire itarigize ibangurirwa n'ikindi kintu igura $300 ikigabo n'ikigore ari inkwavu ebyiri, mu gihe izindi zisanzwe hari izo usanga zigura $30, 30, 20, 50 hano wari uguhera ubuntu n'icumi. Murumva ukuntu harimo distance nini cyane. Ibaze rero noneho uragiye wishyuye amafaranga urahenzwe, agahinda karakwishyujyanye ariko ibyishimo uvuga uti umufuka nawe uciye ariko njyanye itungo wagera rikakubera ribi. Urumva impamvu? Niyo mpamvu nge ntabwo nshaka ko ninsobanurira umuntu mpera ngo ubu bwoko n'ubu nabonye abantu benshi bimbaza tubwire icyororo cyiza. Aha banza byite icyororo breed, rabbit breed sinzi ni nk'ubwoko ariko bw'urukwavu nakeka mu Kinyarwanda sorikira murabyumva icyo nshaka kuvuga. Ntabwo nshaka kubwira ngo genda nkubwire ayo mazina ugenda bari bitagatinga kubera ko nayo yakubera mabi. Ikintu cya mbere umuntu areba kugira ngo umenye icyororo ni ya liste, ya agenda twandika. Nzanabigisha uko umuntu ayikora, nzanabaha na formulaire mushobora gukurikiza. Ubundi ugiye kugura urukwavu ugiye kugura hose no kugira ngo urwishyure menshi cyangwa make bagomba kubanza kukwereka liste yo kuva ruvutse kugeza igihe urujyaniye rwabayeho rute. Ushaka icyororo ushaka icyo bita proven breeder, nubwo ni ishashi yabaye approved cyangwa ishashi yahiswemo n'umworozi wayo ngo iyi ngiyi irabashije. Ibyo bisobanuye iki ku barebye video yanjye episode ya kabiri nerekana utuzu, hari izo naberetse havuga ngo ziriya narazaprovinze ziri no mu tuzu twiza dufite n'utwumba turi prive, ngo ariko izi ngizi ntabwo zari zaba nziza. Ubwo no kuvuga ngo sorry hano hagiye kuba confusion, nizere ko mufite bike munakurikiye cyane ni murabisobanukirwa. Niyo mpamvu nshaka nge kubyinjira imuzi simba ibintu bituzuye. No kuvuga ngo ugiye kugura ntabwo ushaka daboro yashashi baguha wagerayo ikabyara abana 10 bose kabakandagira ikabica. Kandi ikindi cya kabiri, ubundi byiza cyane utangira umushinga wose ntabwo ushaka kugenda ngo ugure ishashi itari yabyara utari wamenya amateka yayo. Iriya nayo nimbi kubera ko ushoye amafaranga menshi wowe watatingaga kwije kukungura, rimwe na rimwe yagera iwawe ugasanga ni ingumba ntibyara cyangwa se irabyara ikabwica cyangwa se ikabyara ikanabuta rwose utanazi ibyo kurera. Bibaho rwose ko hari ziba zikiri mu mutwe zeru, nzanabwira ubwo n'igihe umuntu ayibanguriza, ariko habaho ibintu byinshi.
urwo rukwavu rero urumva ngena cakubwira ya mazina niyo cyangwa ngo sica kwita mbabwira ikiciro muri ine episode nakubwira ya mazina ukagenda uvuga uti mumpe ya yandi kumbi nta kintu uzanye igihombo. Ugiye guhitamo neza uragenda ukababwira ngo ndashaka ko mumpa urukwavu mwemeje yuko ari good breeder cyangwa se good dog cyangwa se good mom, urukwavu rubyara abana. Ubundi moyenne nzabivuga neza nijya ku ciciro cy'abana, ariko moyenne y'urukwavu hano muri Amerika cyangwa ku isi yose yakagombye kuba urukwavu rubyara abana 8. Ugiye korora mu rugo ari ibyo kwikorera nk'umwana nk'ikitabyitayeho urubyara 3, 2, 4 wakwihangana nta kibazo ntaki. Ariko ahangaha ntabwo ndimo nsobanurira umuntu ugiye kubikora nka hobby, ntabwo ndimo nsobanurira umuntu ugiye kujya kwicara mu rugo arushyire hariya avuga ngo rwaba rutabaho nta kibazo mfite. Oya, ndasobanurira wowe wicaye ubu ngubu urimo kurikira kino kiganiro uvuga ngo ndashaka gukora umushinga ejo wampindurira amateka. Niwe ndimo mbwira urukwavu bazakubwira amateka yarwo ugasanga urwo rukwavu rubyara abana 6 kugeza kuri 7. No, ari inshuro imwe ushobora kubidutaho. Hari ukuntu urukwavu bwa mbere rugerageza ufite aho maze kubibona rugerageza kubyara rusa nk'uzamuka n'umunsi rukabyara wenda 8 ukabona rwabyara 9, 10 bibaho. Ariko gira umuntu inama ngo nujya kugura uzashaka urukwavu maze kubyara kabiri ni ikintu cya mbere. Ikindi cya kabiri rwabyaye abana bangahe ni ikindi kintu mu byandike. Icya mbere rumaze kubyara byibuze 2. Ikindi cya kabiri rwubyara abana bangahe kuri izo nshuro. Urebe ko barenze babana 8. Urebe ko barenze babana 8 cyangwa se byibuze ari 8. Usanze bwa mbere rwarabyaye 7 rwakaye ukabyara 8 sava kwa niyo moyenne. Ariko usanze bwa mbere rwabyaye 7 ugakaye ukabyara 6 duta. No mu kwishyura enda wishyura kuko ushaka kutangira ari we wafashe risk, ariko ubuzi ko bishaka kutaba byiza. Icyo nakiro ni gihagije. Ubwo cya kabiri mwacyumvishe rero kuma cyanditse ahantu nacyo ntigihagije. Baza ngo munyereke muri agenda yaro. Undi hano babyanditse kandi hano aborozi tugerageza kugira ngo umuntu abe clair yandike ibintu by'ukuri ntuhimbe. Na leta irabihanira nini zanabereka ko tugiye kwa applica ma license cyangwa se license cyangwa se uruhushya rwo kubaga kugira gute guha abantu icyororo. Ubanza kwereka leta ikigo gishinzwe ubuziranenge iyo paywe uko inkwavu zivuka ko zigira gute mbese zose. Icya gatatu cy'ingenzi kiruta cya kindi cyo ko urukwavu rubyara abana benshi ni rwabyaye abana bangahe kare ko barenze abandi, ariko rwakujije bangahe. Buriya tubara yuko mu mworozi wa nyawe mu nkwavu tubara yuko urukwavu ni rubyara abana benshi rugapfusha benshi narwo ni igihombo. Ushaka byibuze maximum ku bana rwabyaye rushobora kubura mu 2. Iyo ni maximum rwakoze ishyano 2. Nabo rwaburamo babandi 2 ntibajye munsi ya wa 8. Nuvuga ngo rubyaye abana 10 par accident 2 bagapfa gasigara 8 sava. Ariko rubyaye 8 ku nshuro ya mbere 2 bagapfa gasigara 6, ku nshuro ya kabiri ukabyara 9 2 bagapfa gasigara 7, narwo ntabwo ari urubyeyi rwiza. Ku nkwavu ntabwo bitandukanye n'inkoko n'inka n'ibiki. Inkwavu abana kenshi bapfa muri cyagiye rukibitaho bakiri muri kagatebo cyangwa se bakiri mu ipampa. Burya urukwavu rubi ntabwo rumenya kubita. Urukwavu rwiza urw'umuntu ahitamo akenshi nkanjye ugiye kugura n'urupfusha buri gihe inshuro zikurikiranye rupfushamo akana ntabwo ndugura. Ntabwo kugira ngo uri muri business mu byumve gutya. Business nta santima. Business ni ukureba ngo icyo nguhaye nawe kingaruye. None se uri muri business ntabwo ibiryo urugaburira bizagabanuka, ariko rwo rurabyara abana rubica, rurabyara abana rutabitaho bapfa. Wowe murahomba. Rero urukuvuga ngo ibyo bintu mu byitondere
urukwavu ushaka ni rwa rukwavu uzanye ukaruzana ari umubyeyi mwiza uza akabyara abana bakabarera bakagira bagakura. ako kantu nizeye kumwakumvisha. Ikindi kintu urebaho rero, ya sekurume wazananye na wa mubyeyi bigomba kuba bitavukana. Ikindi cya kabiri, iyo sekurume ibyiza igomba kuba ari nini kurusha, ari nkuru mbese, ari nkuru kurusha ingore. Nitugera ku ubwo nashatse ko nituvuga ku bwoko cyangwa kuri breed cyangwa se ku bijyanye n'urukwavu, twita cyane ku rugore, ko nirwo turebaho isekurume ushobora no kujya kuyitira cyangwa kugira gute. Ariko ubwo mvugiyeho n'iby'isekurume kwa ko arahani nzabizana aho bikenewe cyane kubimenya. Ubu aka kanya ntabwo rwose biba bikenewe cyane. Ushobora no kugenda ukabwira abantu bavuga ati ko ntari nabona isekurume nizeye, mwaretse mukambanguririza, mwamara kumbanguriza nkajyana urukwavu rubangure, cyangwa se umuntu yajya ku rugo ukavuga ati mfashe rubangurize rujyane ruhaka, nabyo birakunda. Ubu rero ndashaka ko twita kuri urwo rubyeyi cyane. Nubwo ibyo bintu nababwiye, nubona urukwavu rubyujuje ruba rutangiye kujya mu rukwavu ushaka. Ariko nanone ntabwo rwagije uti gute. Nanone rushobora kuba rwujuje ibyo byose, ariko uhita uhindukira ukayababaza ngo ese rwo rungana rute para raporo y'abana rubyara. Ntabwo ushaka kugenda ngo bakubwire ngo urukwavu rwose urarubona rubyara abana 10, rugakuza abana 10, yewe rwose rujyane rwose duha amafaranga. Warureba ugasanga muri babana 10 cyangwa iki kada nta kanyama, rwarazonzwe, rumeze gutya, ruratitira. Ibyo nabyo ntabwo kumworoza tubishaka. Dushaka urukwavu urebesha ijisho, warukora ukumva yuko rubyibushye uko ushaka akabana yazameze. Ikindi cya kabiri, wagira imana, ugize imana, hanjye ndabirikodinga abana bamaze kugira ukwezi, kuva ku kwezi kuzamuka kugera ku mezi 3, mba ngenda buri byumweru 2 mbapima. Mu kubapima ngihita nereka umukiriya wanjye nkamubwira nti dore rubyara abana bameze gutya, bajya kugira ya mezi 3 leta yevuga ko batanga bafite ibibiro. Bifasha umukiriya kubona imbyeyi yajyanye uko abana bayo bakura. Nanone ntabwo ushaka urukwavu uzakubyarira abana 10, n'urubyara abana 10 bange kuva. Ndakeka abarebye episode ya 2 numva naraberetsemo mbayire ku rugero rw'utwana nari ifite, ndadupima mu ukuntu dushishe tumeze neza. Birero n'amaraso agenda kava kuri se na nyina, abana bakaza babyibushye banihuta. Ushobora kuba ufite nababwiye ngo ubwoko bw'urukwavu cyangwa se niba ngo ubwoko bwitwa gutya, ntabwo ari ingenzi cyane. Habaho n'ukuntu urukwavu rwikurira, amaraso yayo ko yiruka uko rukura. Nzanabereka kuri episode iri bukurikira iyi ngiyi, nzabereka none ukuntu umuntu we izo wavukishije wabasha guhitamo neza urwo noneho ubwo uzanabanguriza ngo urugerageze. Nabyo nzabereka. Ariko ubu turavuga kuri rwa runye ngiye kugura, ndashaka uruza ruhita rutangira kunkorera urunkorera akazi rubyara abana, famu izamuka. Kwa nizo mbwira abantu bashaka gutangira korora ko bahitamo. Urumva rero urashaka kureba ba bana barwo, ntabwo rutwara tuza twarazonzwe tugafata igihe kirekire. Nimba mu gihe abandi ku mezi 3 barimo bagurisha, nge nkazajya kugurisha ku mezi 6 kubera ko utwana twanze gukura. Ibyo nabyo ntubishaka. Urumva rero ko guhitamo icyororo ntabwo ari ibintu byoroshye. Ni ibintu bisaba kwitonda, ubushishozi no kubaza amakuru yizewe. Ushobora kwibaza uti se ngiye ku mworozi noneho ntabwo ajya byandika, ntajya agira gute, nabigenza nte? Mu gihe ugiye mu ifamu ugasanga umuntu atabyandika, atabyita, atagira gute, ikintu cya mbere ntuzamwemerere kugura inkwavu z'amafaranga menshi. Kubera ko nimba atarafashe umwanya wo kwita ku nkwavu ze,
ngo azikontorore nawe ubwe ntabwo abasha kuzibanguriza neza. Akenshi uzasanga izo agiye kuguha zinavukana kweki ntabwo abiha umwanya wo gukontorora ibintu bye. Ubu rero ntakwiriye no kubona amafaranga menshi cyangwa se ngo aguhende, kubera ko akenshi uzasanga niwe uri mu gihombo ugiye kujyana rwawe. Umworozi mwiza umanaginga ibintu byose akabikwereka ngo dore ibi. Nimba rero we atabasha kubibara ngo ntabyitaho, nimba atabyitaho hari izibyarana zivukana, hari izibyarana ntamenye ko bwapfuye cyangwa bwagize gute, wapfa kubona gusa buri aho ngaho akajugunyiriye. Ubwo uzamenye ko ugiye gufata riske nawe, niba ari ukurugura cyangwa ari uruguharira umuntu, urufate nk'uko ari ubwa mbere n'ubundi uvuga uti rushobora kuba icyororo cyangwa rwaba icyororo, ariko ntushyiremo icyizere cyane nk'umuntu ugiye gukora bizinesi. Ugiye gukora bizinesi ureba icyororo nyacyo kigiye gutangira n'amafaranga yawe, kuko nawe uba ugiye gutangira gushora amafaranga, ntabwo ugiye kwikata. Rero reba, banza uperereze, urebe aho wazikura nzima wizeye zujuje ibyo ngibyo. Ariko uhabuze burundu, niho nakubwiraga ngo ushobora noneho guhindukira ukitangira izi zawe zitari zabyara. Niho tugiye kujya muri episode igiye kurikira ahangaha, mbereka uko wakwitangira izi zawe zitari zabyara, cyangwa se nuko babana b'urwaro rwabyaye wagenda uhitamo abo usigarana, kuko ifamu ugura rimwe bwa mbere utangiye. Rero ukenera kuvuga ngo noneho babandi bavutse nzahebasha guhitamo nte abo nsigarana, nabo mbona ko badakwiriye kagurisha, nabo nabikira undi muntu nawe waza ushaka ko mworoza. Abana nabo ugomba kumenya kubatandukanya, kandi no at the end of time cyangwa se nyuma y'igihe bifitemo inyungu, kubera ko ntabwo umuntu naza ugiye kumuha, tuvuga urugero ishyire mu cyimbo cyawe kakanya, nuza ukajya ku mworozi ugasanga arakubwira ati sinzi nako biva naho bijya, singize gute, inkwavu zanjye sinzibara, singira gute, pfa kujyana bizaguhire cyangwa ntibizaguhire. Wazi wanjye ugasanga ndakwereka ntiyewe ruriya rumeze rutya, urunguru rumeze rutya, rumeze rutya, urunguru uzakombera rwiza ko rufite ibi byose, rufite byose. Urumva ko ya mafaranga uzayishyura wishimye, kandi uzayishyura wumva nawe uri safe. Nunagera iwawe ukabona nibyo bibaye, nzi ko uzagaruka ukanshimira. Nicyo navuga ngo uri umworozi mwiza rero ntuzashaka gupfunyikira abantu. Umwana arimo ararira, reka manze murebe, turongera kuri episode ikurikira. Sawa, ndabakunda cyane. Ciao.